Reka tubifurize ibihe byiza, inshuti bakunze kuri News TV, aho mwamuherereye hose. Ubwo ndavuga ku mugabane wa Afurika, Aziya, Amerika ndetse n'Uburayi. None tariki ya 7 z'ukwezi kwa 11 umwaka wa 2024, tukaba tugarutse mu makuru. Amakuru yacu akaba agiye kwimara nanone hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hakomeje kugenda habera imirwano ikomeye cyane igenda ihuza iyi FARDC ndetse n'umutwe wa M23. Inshuti bakunzi bo kuri News TV, reka tubasebe gukanda subscribe, like na share. Muramushyigikiye umuyoboro wacu kandi bikanafasha kugira ngo igihe cyose dushyize ikiganiro cyangwa se amakuru mukayabona mu ba mbere. Reka twirukanke duhere ku mpfunyapfunyi cyangwa se ku ngingo z'ingenzi z'ibyo tugiye kwibandaho. Turagaruka hano Sake turebe MONUSCO rwose ngo hariya za Sake nayo ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, ikomeje kugenda ifata imyanzuro ikakaye cyane, ikomeje gufata imyanzuro iremereye cyane. Turare mbese iyo myanzuro iri kugenda ifata ni iyihe? Ibintu bihagaze bite? Tuve hariya za Sake, tugende hariya mu nkengero za Pinga, mu nkengero za Pinga, kuvuga za Ipeti, turebe ukuntu ibintu bihagaze naho ngo ibintu bimeze nabi cyane. Tuve hariya rwose za Ipeti, dusimbukire mu kibaya ngo umwoto ni umwoto, umwoto ni umwoto, ngo ivumbi riri gutumuka, ntiwareba, ibintu bimeze nabi cyane. Turava rwose aho mu kibaya dusimbukire i Goma. Naho rwose ngo ibintu byakomeje kugenda biba ibindi bindi, ibintu bikomeje kugenda biba akavuyo rwose. Umuntu utarakana subscribe, reka twongere tubibutse gukanda subscribe, like na share. N'abatindiye rero, reka twirukanke cyane duhere hano za Sake rwose. Ubu tuvugana MONUSCO, noneho MONUSCO noneho tuvuge ngo bidasubirwaho, yatangaje yuko rwose igomba kwinjira mu rugamba rwo guhangana na 23, ifasha iyi FARDC ndetse n'abambari bayo. Tayari ubu tuvugana MONUSCO noneho nayo yabaye umwambari wa FARDC mu guhangana n'iyi M23, kuko ubu tuvugana noneho bo batangaje ko bagiye gutangira kurwanya M23 cyangwa se gufasha iki gisirikare cya FARDC cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nyuma y'uko mu minsi yashize twagiye tubona iyi MONUSCO yagendaga itoza abasirikare ba FARDC, ubwo tuvuga FARDC mwumve n'aba FDLR bose, igenda ibatoreza hamwe ngo ibahe imyitozo ikakaye cyane kugira ngo barebe ko bakwigobotora iyi M23 yakomeje kugenda yigarura ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye hano mu burasirazuba bwa Kongo. None MONUSCO yaje gufata umwanzuro y'uko yabonye ko ngo ibintu byakomeje kugenda bikagera iwa Ndabaga, ibintu byakomeje kuba ibindi bindi, iyi FARDC ngo yakomeje kunanirwa. None ngo bafashe umwanzuro yuko nabo rwose bagiye gukomeza kugenda bafasha iyi FARDC kurwanya M23 ngo bidasubirwaho. Ubu tuvugana none ntabwo mwumva no neza ko ntabwo bakiri abahuza b'impande zombi se cyangwa se b'impande ziri gushamirana, ahubwo bagiye kuri côté ya FARDC mu guhangana na M23. Ubwo urumva ko ibintu bikomeje kugenda biba ibindi bindi, ibintu bikomeje kugenda biba birebire cyane, kuko urabona ko mbere bamaze iminsi nanone bari gutoza iyi FARDC, babahaye n'amabwiriza menshi cyane, bababwira bati: "Muramenya rwose imyitozo tubaha," ngo bahaye imyitozo ikakaye cyane, ikomeye cyane, ngo kandi ngo bitezeho ngo ibintu byinshi cyane ngo bagomba guhindura ku mirongo y'imbere ku rugamba kuri abo basore bahaye imyitozo ikomeye cyane, kandi banabasaba kugenda bakanatoza ngo bagenzi babo, harimo abo Wazalendo n'abandi bose, ngo babone ngo urugamba rukomeye cyane ruhenanye, bakivanamo akaboko karenge, bakirukankira kibuno amaguru, ngo bakomeje kugenda rwose ngo batererana abandi basirikare ku rugamba, ngo bigatuma M23 ikomeje kugenda yigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ngo bakaba babasabye rero rwose gukomeza kugenda bagashikama, noneho bakarwana nk'abasore bavuye mu myitozo yindi idasanzwe, ntibongere kumera kujenjeka nk'uko babaga bameze mu minsi yabaga ishize nta myitozo ikakaye cyane babaga bafite. Ubwo urumva ko rwose ibya MONUSCO noneho nabyo byamaze kujya ahagaragara. Mbere na mbere mu minsi yashize twagendaga tubivuga tuti MONUSCO wasanga nayo rwose ibyayo ari ukujijisha, ishobora kuba nayo atari umuhuza, ahubwo igenda ifasha uruhande rumwe, ibangamira uruhande rumwe. None birangiye yemeye cyangwa se itangaje yuko rwose ubu tuvugana iri ku ruhande rwa FARDC, aho kuba mo hagati ngo ibe umuhuza w'izi mpande zombi zikomeje kugenda zishamirana. Ubwo urumva ko ibintu bikomeje kugenda bikomeye cyane ku ruhande rwa FARDC, ariko nanone ubwo urumva ko ikomeje kugenda yakira amaboko mashya. Reka tuve Sake rwose, reka tuve Sake aho muri za MONUSCO ibiri kuhabera, ahubwo dusimbukire twirukanke hariya za Pinga. Pinga naho rwose ngo hakomeje kugenda haba imirwano ikomeye cyane. Ubwo ntituvuge Pinga mwumve ko bari hariya nanone mu marembo ya Pinga, mu gace bita Ipeti. Gace bita Ipeti hakomeje kugenda habera imirwano. FARDC rwose ikomeje kugenda ishotora cyangwa se itera ibitero byinshi cyane bikomeye cyane ku mutwe wa M23, ireba yuko ngo ishobora kuba yenda yayisubiza inyuma, ikayivana hano muri bino bice bya Ipeti, dore ko M23 mu kuza ngo ishaka kwinjira hano rwose muri Pinga, yageze hano za Ipeti, ikabanira aho, ikituriza, ikicara, ikituriza, ikagwegweza. Ubu aba FARDC bakaba bakomeje kugenda barebana na M23, bavuga ati uhasanga isaha n'isaha bashake rwose batwinjirana. None FARDC ikomeje kugenda ishotora cyangwa se itera ibitero kuri M23 hano mu bice bya Ipeti, kandi urabona ko M23 hano rwose mu bice bya Ipeti iriturije cyane, iriturije, yanze ko yanze kwinjira hano muri Pinga ndani, yanze kwinjiramo. Urumva ko M23 cyangwa se FARDC ikomeje kugenda ishotora M23. Twazaja kubona tukabona yuko rwose mu minsi iri imbere kubona ukabona M23 yinjiye ndani hano ipinga, ariko urumva ko byaba bitewe n'iyi FARDC ikomeje kugenda ishotora M23, dore yuko akenshi n'ubundi igihe kinini cyane iyi M23 kugira ngo igende ifata ibice bimwe na bimwe biterwa n'iyi FARDC igenda ishotora M23, yakwirwanaho ikarangira ifashe n'utundi duce. Reka tuve rwose hano mu nkengero za Pinga cyangwa se hano muri Ipeti, dusimbukire rwose mu kibaya. Ngo ni mwoto, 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 mwoto. Aya masaha rwose ngo hari umwoto ukomeye cyane, kuko ngo hari imirwano ikomeye cyane iri kugenda ihuza FARDC ndetse na M23 hariya mu kibaya. Ibintu bikomeje kugenda ibi bindi ni urugamba rushyushye rwatangiye mu gitondo rwose mu masaha saa 12, na n'ubu rukaba rugihinanye, bari gukubitana utareba, ari umwoto. Ibintu ngo byakomeje kuba birebire cyane ku impande zombi, gusa ntabwo turamenya imibare neza y'abari kugenda bagwa ku rugamba cyangwa se inkomere cyangwa se amateko ziri kugenda zifatwa, kuko ubu tuvugana urugamba ruracyashushe cyane, urugamba ruracyakomeye cyane, imirwano iracyakomeye cyane iri kugenda ihanganisha iyi FARDC ndetse na M23. Ubwo murumva ko rwose iyi mirwano iri kugenda ikomeza kugenda ihuza izi mpande zombi hano mu kibaya. Ibintu bikomeje kugenda biba ibindi, ibintu bikomeje kugorana, byabaye umuriro, kuko ngo ivumbi ryatumutse rwose, ngo ntiwareba, ngo impande zombi rwose zacakiranye, ziri kotsanyaho igitutu. Reka tuva rwose dusimbukire hano mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma naho ibintu ngo byakomeje kugenda biba ibindi. Ya gahunda ya FARDC, aba ya FARDC cyangwa se y'ubutegetsi bwa Tshisekedi bita ngo safisha mujyi wa Goma, yakomeje kugenda iba imbogamizi ku baturage rwose, kuko ibintu byakomeje kugenda birushaho kuba bibi aho ubwo iriya gahunda ya safisha muji yaziye muri uyu mujyi wa Goma. Ngo dore yuko ngo abo basirikare ba FARDC cyangwa se abategetsi ba FARDC, ubuyobozi bwa FARDC cyangwa se ubutegetsi bwa Tshisekedi bukomeje kugenda buhungabanya abaturage aho kuburinda, bitwa ngo bari muri safisha muji, kuko ngo dore usanga rwose aba basirikare ba FARDC ari bo bagenda bagahotera abaturage cyangwa se bakanabambura, ari bo biba, ari bo bagira bate, déjà ari nabo bamwe abenshi bino biriya bisaba bimwe bya cantivoire bitumwa n'ubundi bw'abasirikare ba FARDC. Ari niyo mpamvu rimwe na rimwe bafata bakaba bajyana ku mabrigade, batahamara n'iminota 10 batarabarekura. Ibi rero byakomeje kugenda biteza impungenge abaturage baturiye muri uyu mujyi wa Goma rwose, dore yuko batanarara basinziye neza, kuko amasasu ngo arara amasasu, abasirikare ba FARDC barara barasagura. Sinzi ibyo barimo, sinzi imikino baba bibereyemo, aho kugira ngo bakomeze kugenda ngo bafasha abaturage baturiye hano muri uyu mujyi wa Goma, kuko dore bo bamerewe nabi cyane. Ibintu ngo ntabwo bikomeje kugenda neza, ntabwo ibintu biboroheye. Ubu urumva ko rwose mu mujyi wa Goma naho ibintu bizakomeje kuba ibindi bindi, kandi ni nyuma y'uko hariya ku kibuga cy'indege naho hakomeje kugendwa hakorerwa amadeployment rwose, haza umubare munini cyane w'abasirikare mwinshi cyane kugira ngo barebe ko batanga umusada mu bice bigiye bitandukanye kugenda biberamo imirwano hano za mu kibaya, za Sake, za Walikale, ubwo bikomeza iyo za Ipeti hafi za Bufaransa. Ngo urumva ko hose ngo bari kugenda bazana abasirikare benshi cyane hano ku kibuga cy'indege cya Goma, kugira ngo barebe ko babasansibiriza mu bice bigiye bitandukanye, bagafasha iyi FARDC mu guhangana n'iyi M23. Urumva ko rwose naho hano i Goma ibintu naho bikomeje kugenda biba ibindi bindi, ibintu bikaba bikomeje kugenda biba birebire cyane. Reka tubashimire cyane mwabanye no kuri News TV, amakuru yacu nakagaruka, turabakunda cyane. Ciao ciao.